Nshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho ngorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'ico kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza akanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza akanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuza amahoro n'umutware ntabwo araguye neza ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye arambwira ngo wewe nindi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ntabwo ariko je nakakiriye pe none icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe nanjye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wa Yesu Kristo. Uno munsi umwami wa Yesu Kristo yasubiriye kutugirira ubuntu bwo kutugaburira ijambo rye kugira ngo adufashe kwitegurira ukuza kwe tutazasigara mu isi. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere byatambutse kuri buno butumwa twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka ko ari kwibagirwa Imana ukayikura mu bitekerezo byawe umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi Satani acaza agafata icyicaro mu mutima we akuririra kuri mwe agize ibigirwamana bye akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana kuko niwe se w'ibyaha. Umuntu usinziriye rero utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ko ari ibintu byose bituma tuva ku Mana tukayimura mu mitima yacu bikaba ari byo dushikamishaho ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari kwitondera amategeko ye ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twayimana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugura guhora twiteguye nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera. Bitabaye ibyo ntabwo tuzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'umuntu bw'Imana mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira ntibigere batera imbere ngo bahinduke bizwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana hanyuma bakagwa bakabivamo.
haba gukomeza amategeko y'Imana ariko kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikuye mu gice cya mbere cy'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ati muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Luka 12:35. Igice cya kabiri kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo atugira nuko tugomba guhora turi maso. Aratubwira ati mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko dutwarana kuko ijuru yatwaranirwa kandi intwarane bizarigishamo imbaraga. Igice cya kane kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko tugomba kwirinda uko tugenda tutagenda nk'abatagira ubwenge. Ibi bice uko ari bine twabiganiriye mu buryo burambuye. Mu biganiro bibiri biheruka twatangiye kuganira ku gice cya gatanu cy'impanuro Yesu Kristo aduha kugira ngo tutazatungurwa no kuza kwe. Nacyo ni iki? Umwami wacu Yesu Kristo aratubwira ati mube maso musenge. Iyi mpanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha yanditse muri Luka mu gice cyaho cya 21 ku murongo wa 34 na 35, aho yatubwiye ati mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si. Uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Nuko rero muje mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba kwirinda ibiremerera imitima yacu, bikaduhagarika imitima, bikimura Imana mu mitima yacu. Ibyo bikaba byatuma tuba abasinzi bo mu mwuka batagitekereza ku Mana, ahubwo bahora batekereza ku maganya y'iyi si. Amaganya nayo muri ino minsi arahari kubw'ibyago byo mu minsi y'imperuka. Nicyo gituma tugomba gushakisha uburinzi bw'Imana bwo kudutabara kugira ngo tudahitanwa n'imivo y'ibigeragezo tukava ku Mana. Kandi ubwo burinzi bw'Imana ubonwa n'abasenga uko Imana ishaka. Amasengesho ni atwegereza Imana, none imbaraga z'umwuka wera zikatumanukira, zikatugota, zikaturinda ibyago kandi zikaturinda n'ikibi n'igisa naco. Ni kuri izo mpamvu tugiye kumara ibyumweru bitari bike twiga ku gusenga. Ndagira ngo twungurane ibitekerezo ku murimo wo gusenga kuko ari wo murimo ukomeye muri ino si, kandi Umwami Yesu akaba aratubwiye ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga nabi. Birakwiye rero ko tumenya gusenga neza uko bikwiriye kugira ngo uko dusenze dusubizwe. Twavuze ko tugomba kuganira ku murimo wo gusenga twishyura ku bibazo 7 bikurikira. Icya mbere, gusenga ni iki? Icya kabiri, umumaro wo gusenga ni uwuhe? Icya gatatu, ni bande Imana ishaka ko bayisenga? Icya kane, inzitizi z'amasengesho ni izihe? Icya gatanu, ni ibiki tugomba gusengera? Icya gatandatu, dusenga dute? Icya karindwi, ubwoko bw'amasengesho ni ubuhe? Ibibazo bitatu bya mbere twararangije kubiganiraho mu buryo burambuye mu biganiro byatambutse. Mu kiganiro cya 33 niho twatangiriye kuganira ku nzitizi z'amasengesho arizo zizi: gusengana ibyaha, gusengera ibitajyanye n'ubushake bw'Imana, gusengana ukutizera gukwiye, gusenga utazi neza icyo uri kurasengera icyo ari cyo, gusenga uterekana uruhare rwawe mu byo wifuza ku Mana, gusengera abandi ibyo nawe utarabasha kugeraho mu buryo bw'umwuka, gusengana uburyarya, inzigo n'ishyari mu mutima, kutumvikana n'uwo mwubakanye, kutubaha ababyeyi
n'abakureze cyangwa abandi bantu bakuru, kutita ku mategeko y'Imana, kutita ku bakene, kuva mu murimo w'Imana ndetse no kudasengana umwete. Mu biganiro bitatu byaheruka twaganiriye ku nzitizi 9 za mbere. Uno munsi turaganira ku nzitizi ya 10 ariyo yiyi, kutita ku mategeko y'Imana no kutita ku ijambo ry'Imana. Mu ijambo ry'Imana niho hakubiyemo ubushake bwose bw'Imana ku bana b'abantu, kandi ijambo ryayo ni ryo yakoresheje kugira ngo abantu bayimenye mu mitekerereze yayo. Kubw'ijambo twamenye Imana, kandi kubw'ijambo twamenye uko atubona n'imigambi yayo kuri twe. Kubw'ijambo natwe turimenya ubwacu, tukamenya uko duhagaze imbere y'Imana, ndetse tukamenya n'imibanire yacu n'Imana hamwe n'abandi bantu uko imeze. Muri no minsi Imana yarambajije ngo, muri gukora iki kugira ngo mumenye Yesu Kristo? Iki ni ikibazo nabajijwe, kandi nawe kirakureba. Kandi twese turabizi ko Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana, kandi tuzi ko Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Iki ni ikibazo tuzaganiraho ngimwe mu nama Imana itugira, kugira ngo dukanguke tube maso, dutegereze umwami wacu Yesu Kristo, tutazahusha ijuru. Abantu batita ku mategeko y'Imana twabashira mu byiciro bibiri. Hari abaziba amatwi ngo batumve ijambo ry'Imana, ariko hariho n'abaryiyobagiza kandi barizi. Ubwa mbere rero turaganira ku biziba amatwi ngo batumve ijambo ry'Imana. Abo ni abantu batagira na Bibiliya, batigera banayisoma. Ahubwo muri bo harimo n'abahakana ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, ko ari amagambo yahimbwe n'abana b'abantu. Ntibemere ko abantu banditse Bibiliya ko bayanditse bahumekewemo n'Umwuka Wera. Abandi muri bo nta nubwo bemera Imana. Ntibakunda kuja mu rusengero gusengana n'abandi ngo bumve ijambo ry'Imana. Iyo bapfunguye radio bakagwa ku biganiro by'iyobokamana cyangwa ku ndirimbo z'Imana, baca bapfunga radio cyangwa bakerekeza urushinga handi. Iby'Imana ntibibaneze, ahubwo wagira ngo ntibibareba. Babyirinda nk'uko umuntu yirinda imbeho. Abo bantu babayeho mu buzima bwo kwigenga, babayeho nk'aho umenga Imana ntayiriho. Ntibigera batekereza ko Imana ari we muremyi wa byose, kandi ari we yabaremye, kandi ko ari we Data wa twese wo mu ijuru, ufite ububasha bwose ku buzima bwabo. Babaho badatinya Imana, batumva ko bari munsi y'ubutegetsi bwayo. Ikija kibabaza Imana nuko abo bantu ibyo byose barazi ko Imana iriho, kandi icyo cyo barakizi ko Imana ishobora kubakemurira ibibazo. Noneho naho mu bisanzwe Imana batayitaho, n'ibyo ivuga bakabica amazi, bayibuka ari uko akaga kabagezeho. Bakaza bavuza induru imbere y'Imana ngo Mana dutabare. Ibatabare gute mwarayitaye? Banza muyishake, muyibone, mubone kuyitabaza, kandi nayo izaheza ibatabare. Uwiteka yaratubwiye mu ngoma za 2 mu gice cyaho cya 15 ku murongo wa 2 iti, Uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe, nimumushaka muzamubona, ariko nimumuta nawe azabata. None nyimba warayitaye nayo ikageraho ikaguta, niki uyibaza? Kandi banza wiyunge nayo, kandi umuhuza w'Imana n'abantu numwe gusa ni Yesu Kristo. Wewe waranze gutega amatwi inkuru nziza y'agakiza ngo wakire Yesu Kristo, ukizwe wiyunge n'Imana. Yesu Kristo kubw'amaraso yameneye ku musaraba niwe gisubizo cy'ibibazo byacu byose, niwe gakiza kacu. None se ko wanza agakiza urakizwa n'iki? Yesu Kristo niwe watuneshereje imibabaro yacu yose. None se ko wanse Yesu Kristo uranesherezwa nande? Umwami Yesu niwe wahawe n'Imana Data ubasha bwose n'ubushobozi mw'isi no mu ijuru. None ko wanze Yesu uzarengerwa nande?
nimba udashaka kwisubiraho ngo wakire Yesu Kristo, kandi Imana iduhamagara gukizwa muri Yesaya 45 ku murongo wa 22 aho itubwira iti, nimumpugukire mukizwe mwaba ari ku mpera z'isi mwese mwe, kuko ari jye Mana nta yindi baho. Ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanje niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa, yuko amavi yose azamfukamira, indimi zose zikaba ari nge zirahira. Uzabigenza ute ko Imana iri kukubwira ngo uyicire bugufi, uyipfukamire, uyigarukire mu kwakira agakiza ukizwe? Niwe gakiza kacu, kuko niwe Mana yacu nta yindi iriho. Nutapfukamira Imana uzaba uriho upfukamira Satani, kandi Satani ntakiza, icyamuzanye ngo nukwica no kurimbura. Nukuri nutahindura urupfu rwawe rurageze. Buriya ushobora kudapfa umubiri, ariko urupfu rw'umutima ariko rupfu rw'ibitekerezo nirwo rubi kurusha rwa rundi rw'umubiri, kuko umuntu wapfuye mu bitekerezo atazabona umwami Imana. Akira rero ijambo ry'Imana rikuzure uve mu bapfuye uje mu bazima. Yesu Kristo umwami wacu yaravuze muri Yohana 12 ku murongo wa 48 ati, unyanga ntiyemera amagambo yanjye sije umuciraho iteka, afite umukiraho iteka. Ijambo navuze niryo rizamukiraho iteka ku munsi w'amateka. Ibyo ari byo byose nta muntu n'umwe uzagira icyo yireguza ngo avuge ngo Yesu ntabwo nabimenye, ngo nta nubwo namenye ko ari we uragakiza. Ntidufite uburenganzira bwo kutayamenya. Ntanswe rero amategeko y'Imana. Nitwanga kumva Imana ivuga, nayo ntizatwumva. Nituvuza n'induru tukarira tugahogora, izatwima amatwi. Ntabwo Imana ikorera ku marangamutima yacu. Muri bwa butumwa Imana yampaye kubagezaho yaratubwiye ati, bazampamagara akaga kabagezeho ntakibitayeho. Rero bene data, dushakisha Imana hakiri kare, tuyumve kandi tuyumvire, nayo izadutega amatwi kandi twumvire. Ijambo ry'Imana riri mu Migani mu gice cyaho cya 28 ku murongo wa 9 riratubwira neza riti, uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Ariko ubundi kuki tuba dushaka ko Imana idutega amatwi kandi dushaka kwitwumvira, natwe tutayitega amatwi ngo tuyumvire, ahubwo twarabaye ibigande? Nyamara Imana ni imwe, kandi uko yahoze niko ikiri. Kugira ngo amasengesho yacu yakirwe n'Imana, nuko dukunda amagambo y'Imana ariyo mategeko yayo, tukaryoherwa no kuyamenya, tukayahoza mu mitima yacu, tukayibwira amanywa n'ijoro. Niho tuzabonera umugisha w'Imana. Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye neza muri Yohana 15 ku murongo wa 7 ati, nimuguma muri nge amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibi birashaka kuvuga ngo nitutagira ijambo ry'Imana muri twe, ntacyo tuzasaba Imana ngo ikiduhe, nta nubwo izitaho amasengesho yacu. Buriya kumenya ijambo ry'Imana n'inyungu zacu, niryo rikubiyemo ibyiza byose twipfuza muri ino si, kandi kirusha byose ubugingo bwacu bwihishe muri ryo. Twese turabizi ko ibyiza byose tubona ko bituruka mu masengesho. Ibyo twipfuza byose tubisaba Imana twinginga, ariko nyene kwinginga kwacu gufite umurongo ngenderwaho Yesu yaduhaye. Gusenga Imana ntabwo ari ugupfa gusesagura ibigambo imbere y'Imana, hajamo n'ubwenge. Ugomba kubanza kwereka Imana impamvu zawe zo gusenga, kandi impamvu Imana yumva kandi yitaho nigikubiye mu masezerano yayo. Igihe rero utuyishimikiza ijambo ry'Imana mu gusenga, ni nko kuvuza induru imbere y'Imana. Imana ikurikirana ijambo ryayo kugira ngo irisoze. Igihe rero udasabisha iryo jambo Imana yavuze, nta deni bigufitiye, kuko ibyo yavuze ku bibazo byawe nawe ntabyo uzi. Ntuzi icyo Imana yagambiriye ku bibazo nk'ibyawe. Ubwo rero abazakomeza kwigira injiji, ubwo bujiji bazabupfiramwo,
kandi nta n'ubuzima bwiza bazigera babona. Umwami wacu Yesu Kristo yaratwibwiye neza ab'Imana yishimira ko bayisenga ko arabasengera mu mwuka no mu kuri. Yabivuze muri aya magambo ati, igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga data by'ukuri basengera mu mwuka no mu kuri. Kandi gusengera mu kuri ni gusengera mu ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niko kuri. Iri ni ijambo dusanga muri Yohana mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 23. Kugira ngo dusobanukirwe n'ibi tumaze kuvuga, dushobora gufata ingero kuri Daniyeli. Daniyeli yari umunyisirayeli w'umunyagano mu gihugu cy'i Babiloni. Noneho uwo musore yakunda Imana cyane kandi akikomereza ku Mana, agahora agendera mu mategeko yayo. Uwo musore Imana yakunda kumuha amayerekwa menshi. Noneho yerekwa ibiza mu bihe by'imperuka, ntiyabasha kwisobanukirwa. Arangije afata amasengesho yo kwiyiriza ubusa asobanuza Imana. Imana ibonye ishyaka rye ryo gushaka kumenya ibyayo, imwohereza marayika kumubwira ngo, yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane, umva amagambo ngiye kukubwira, haguruka weme kuko uyu munsi ngutumweho. Ahera karamubwira ati, witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriye gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye. Iri ni ijambo dusanga muri Daniyeli mu gice cyaho cya 10 ku murongo wa 11 na 12. Urumva rero iyo umuntu ahora ashakisha kumenya iby'Imana, Imana iramunezerererwa, ikitaho ibyo ayibwira byose n'ibyo ayibaza byose ikamwishura. Nayo ititaho iby'Imana nayo ntiyitaho ibye. Imana yumvira abahora bifuza kumenya amateka n'amategeko yayo. Abandi ba kabiri twavuze batita ku mategeko y'Imana, abiyobagiza n'abantu barenga ku mategeko y'Imana bakareka kuyumvira kandi bayazi, bagahitamo kutayitaho no kutayitondera, bakirengagiza ibyo bazi, bakigira nk'aho ntacyo bazi. Abantu benshi bari gushishikarira kwiga ijambo ry'Imana ndetse bakaja no mu mashuri ya Bibiliya, bakabona impamyabumenyi buhanitse bw'ijambo ry'Imana. Ariko ikibabaje nuko hari haba usanga ibyo bakora binyuranije n'ibyo bazi. Ijambo bize kubwo kurimenya nabo bararyigisha abandi, naho ubu bwabo batigeze babasha kurishira mu ngiro. Niba usanga bavuga ngo mwumve ibyo tuvuga, ntimurebe ibyo dukora kuko natwe turi abantu nk'amwe. Abenshi muri ino minsi bameze nk'abafarisayo n'abanditsi bo mu gihe cya Yesu Kristo. Nibo ngo bari bazi amategeko y'Imana cyane, bakayandika no ku bituza byabo, ariko bikabananira kuyashyira mu bikorwa. Nuko bahindutse indyarya, kuko bagerageza kwigaragaza nk'abakiranutsi kandi ari babi mu mitima yabo. Umwami Yesu yabavuzeho arababwira ati, mwebwe abigishwa amategeko muzabona ishano, kuko mwikoreza abantu imitwaro idaterurwa, namwe ubwanyu ntimuyikozeho n'urutoki. Iri ni ijambo dusanga muri Luka mu gice cyaho cya 11 ku murongo wa 46. Birababaje ko twebwe twitwa ngo turabakozi b'Imana, ko twirirwa twigisha abandi ibyo natwe tutabasha gushyira mu ngiro. Tugahora tubabwira ngo nimukundane, natwe ubwacu atarukundo ruturimo, tucikunda kurusha abazima n'abapfuye. Ubundi nk'uko nta warakwiriye gusengera abandi ibyo atarabasha kugeraho mu buryo bw'umwuka, niko natwe atawarakwiye kubwira abandi no kwigisha abandi ibyo nawe atarabasha kugeraho. Imana ntijya yishimira na rimwe abantu bumva bakananirwa kumvira. Hari n'abantu Imana yibwirira ibintu y'ubwayo ariko bakanga kubikurikiza. Yababuza ibintu bakabirengaho, bagakurikiza ibyifuzo byabo, bakumvira irari ryabo hakumvira ijwi ry'Imana, cyangwa bagahitamo kumvira abana b'abantu hakumvira Imana, bagasuzugura Imana, bakiyemeza kunyuranya nayo. Imana ntijya yishimira na rimwe abantu bigira intumva, turetse no kutumva amasengesho yabo, ahubwo iranabahana.
Imana yabwiye abanyisirayeli iti, nimuhora mwumvira amategeko yanjye nzabaha umugisha, igihugu cyanyu nzagiha amahoro, nzabitaho mbororotse mbagwize, nkomeze isezerano ryanjye namwe, nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe, umutima wanjye ntuzabanga, nzagendera hagati muri mwe mbe Imana yanyu namwe mube ubwoko bwanjye. Ariko nimutanyumvira ntimwitondere amategeko yanjye yose, kandi nimwanga amategeko yanjye urunuka, bigatuma mutitondera amategeko yanjye yose, ahubwo mukica isezerano ryanjye, nanjye nzabagenza ntya, nzategeka ibiteye ubwoba ko bibatera, nzahoza igitsure cyanjye kuri mwe, muzaneshwa n'ababisha banyu, muzatwarwa n'abanzi banyu, muzahunga ari ntawe ubirukanye. Kandi nimukomeza kunyuranya nanjye mukanga kunyumvira, nzongera karindwi kubateza ibyago bihwanye n'ibyaha byanyu. Ibyo nibi bitatuma mwihana mukampindukirira, ahubwo mugakomeza kunyuranya nanjye, nuko nanjye nzanyuranya namwe, kandi ubwanjye nzabakubita karindwi mbahora ibyaha byanyu. Ibyo byose nibitatuma munyumvira, ahubwo mugakomeza kunyuranya nanjye, nuko rero nanjye nzanyuranya namwe mfite umujinya mwinshi. Muzarya inyama z'abahungu banyu n'iz'abakobwa banyu muzazirya, umutima wanjye uzabanga urunuka, muzarimbukira mu mahanga, igihugu cy'ababisha banyu kizabamara. Amen. Iri ni ijambo dusanga mu Balewi mu gice cya 26 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 39. Gutinya Imana tukayumvira ni mu nyungu zacu, kuko umuntu wese utazitondera iby'Imana yadutegetse byose nta mahoro azabona. Umuvumo w'Imana uzamuhoraho, kandi Imana ntirobanura ku butoni. N'incuti ze ntiyigeze yita ku masengesho yazo, kandi ntiyigeze ireka kuzihana igihe cyose barenze ku mategeko yayo. Kandi n'abami Imana ntibatinya, ibahana nk'abandi bantu bose. Twafata hano ingero nke mu batubanjirije, kugira ngo tutazarwa mu mitego baguyemo tukava mu buntu bw'Imana nk'uko babuvuyemo, tugasigara dusenga Imana nayo ikatwima amatwi. Rero kandi ntitwibwire ngo nuko twakijijwe ngo dushobora kwigira ibyo dushaka byose ku Mana. Ntabwo bikunda. Tugomba gukomeza kubaha Imana no kwitinya uko bikwiriye. Yaravuze ngo abana bayo ngo ikibamenyekanisha ngo nukuyitinya no kuyubaha. Reka rero dufate urugero rwa mbere kuri Sawuli. Sawuli niwe wabaye umwami wa mbere w'Abisirayeli. Uwo mwami ntiyumvira Imana. Imana yamubwira gukora ibintu akikorera ibindi. Igihe kimwe ngo imubwira kurimbura Abameleki bose n'ibyabo byose ataca asize. Abo bantu ngo barabanzi ruharwa b'ubwoko bw'Imana. Sawuli arangije ngo arokora umwami wabo, arokora n'ibitungwa bibyibushe ngo byo gutambiraho Imana ibitambo. Imana imaze kuyibona yohereza umuhanuzi Samweli kumubwira uburyo Imana yamurakariye. Samweli yabwiye Sawuli ati, mbese Uwiteka yishimira ibitambo kurusha uko yishimira umwumviye? Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. Kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi, kandi nudakurwa ku ijambo asa nuramye ibishushanyo. Ubwo rero wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze ko uba ku ngoma. Sawuli agerageza gusaba imbabazi, Imana iramwangira. Yagerageje no gushaka gusenga, Imana yanga ko ayisenga. Sawuli yabwiye Samweli ati, naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe, kuko natinya abantu nkabumvira. Noneho ndakwinginze mbabarira icyaha cyanjye, kandi uhindukirane nanjye kugira ngo nsenge Uwiteka. Samweli abwira Sawuli ati, sindi busubiraneyo nawe,
kuko wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba umwami wa Isirayeli. Nuko Samweli agihindukira kugenda, Sawuli asingira ikinyita c'umwambaro we aragica. Samweli aramubwira ati, Uwiteka nawe aguciye ku ngoma ya Isirayeli uyu munsi, ayihaye umuturanyi wawe ukuruta. Ibera Isirayeli amaboko ntibesha, kandi ntibesha kuko atari umuntu ngo yihane. Iri ni ijambo dusanga muri Samweli wa mbere mu gice cyaho ca 15 ku murongo wa 10. Amaherezo Sawuli yakomeje kwinginga Samweli ngo asubiraneyo asenga Imana. Samweli yaratebye aramwemerera kuko yamugobereye cyane, ariko Imana ntiyigeze imubabarira, ahubwo ngo iricuza ko yatoranije Sawuli ngo abe umwami wa Isirayeli. Impamvu yo kuririmba, ndumva nuzuye amashimwe, n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma, n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo. Murumva rero ko kubana n'Imana bitoroshe. Ni ukwinengesera, ni ukwemera Imana ikakuyobora, kandi ugahora uyigisha inama muri byose. Ntitukabe ibyigenge, ahubwo twemere kuba munsi y'ubutwari bukomeye bw'Imana. Imana si igikinisho cyacu, nta nubwo ari mubyara wacu ngo tumubyaruze. Ni Imana ikomeye, ni umwami w'abami, yiyita intare. Nkunda kubabwira ko ku ngoma ya cami ko nta demokrasi, nta kwishyira ngo wizane. Abantu bagomba kwemera amategeko y'umwami, bitabaye ibyo bagahanwa no kwirukanywa, bakirukanwa mu bwami bw'uwo mwami bagomeye, akabirukana mu gihugu cye. Natwe nyimba tudashaka gucibwa mu bwami bw'Imana, tube abana bumvira, niho tuzahamagara Uwiteka akatubwira ati, nimuhumure ndi hano ndaje. Urundi rugero twafata ni urwa Mose na Aroni. Mose na Aroni barabavandimwe, kandi barabagaragu b'Imana, kandi Imana yari yarabatoranije mu Bisirayeli bose ngo baba ari bo bayobora ubwoko bw'Imana. Imana rero yarabakunda cyane, bari inshuti zayo. Bageze mu butayu bwa Zini babura amazi. Inyota imaze kwica Abanyisirayeli, batangira kwitotombera cyane Imana n'abo bagaragu bayo. Imana ibibonye ityo ibwira Mose iti, enda ya nkoni we na Aroni mwene so, muteranye iteraniro, mubwirire igitare mu maso yabo kivushe amazi yacyo. Ubakurira amazi muri icyo gitare, aba ariko uhiteraniro n'amatungo yaryo amazi yo kunywa. Mose hagutegeka igitare nk'uko Uwiteka yabategetse, agikubita ya nkoni kabiri. Amazi yaraje, ariko Imana irakazwa nuko batakoze ibyo yababwiye, ahubwo bakikorera ibyo bitekerereje. Hagutegeka igitare baragikubise inshuro ebyiri zose. Ibyo byagaragarije Imana ukwizera guke kwari muri bo. Noneho Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, kuko mutanyizeye ngo mwerekanire kwera kwanjye mu maso y'Abisirayeli, ntimuzajyana n'iri teraniro mu gihugu mbahaye. Aroni apfira ku musozi Hori, nayo Mose apfira ku musozi wa Nebo. Imana imaze kumwereka igihugu yasezeranije Abanyisirayeli, ariko yanga ko akigezamo kuguru kwe. Ibi tubisanga mu Kubara mu gice cyaho cya 20. Dushobora no kubisoma kandi mu Gutegeka kwa 2 ku murongo wa 32 kuva ku murongo wa 48 kugeza ku wa 52. Imana si uko itakunda Aroni na Mose.
kandi si uko imana itarizi imirimo myiza yose bayikoreye. Ibyo byose yari bizi kandi yishimira ibyo bayikoreye. Imana ni Imana ishima, ariko ni n'Imana yanga agasuzuguro. Kugira ngo Mose na Aroni barinze bapfa batasabye imbabazi kugira ngo Imana ibareke nabo bazagere muri cya gihugu cy'amata n'ubuki. Barasenze basaba imbabazi, barikumbagaza, ariko Imana irazibima bose, bapfira mu butayu. Nta kintu rero kibabaza Imana nk'agasuzuguro. Iyo ikubwiye ikintu ikikorera ikindi, ni impamvu ikomeye gutandukana nayo. No mu gihugu cy'Abisirayeli, abakora ibyaha nkana bakarenga ku mategeko bayazi ntibababarirwaga. Nta nubwo abatambyi bari bemerewe kubatambira ibitambo byo kubasabira imbabazi, ahubwo baricwaga. Dushobora no gufata urundi rugero kuri Dawidi. Dawidi yari umuntu Imana yakunda cyane. Yaje ivuga ngo niwe muntu ufite umutima nk'uwishaka. Dawidi yari inshuti y'Imana. Nyamara Dawidi yaje gukora icyaha cyangwa n'Imana cyo gusambanya umugore wa Uriya witwa Batisheba. Amaze kumusambanya, umugore aca asama inda. Kugira ngo bitamenyekana ko ari we wamuteye inda, yicisha umugabo w'uwo mugore witwaga Uriya. Amaze kumwicisha, Imana irababara cyane. Icyo Imana yamuhanishije, yishe wa mwana yabyaranye na wa mugore Batisheba. Kandi Dawidi yari yinginze Imana uko ashoboye. Imana yanga kumwumvira. Ngo yarihinye mu nzu, yiyiriza ubusa aririra Imana ngo imubabarire umwana we abe muzima. Ariko Imana yanga amasengesho ye, biba uko yabivuze. Musome iyo nkuru ya Dawidi muri Samueli wa 2 mu gice cyaho cya 11 n'icya 12. Twakwanzura kino kiganiro tuvuga ko kutita ku magambo y'Imana nukutubaha Imana, nukuyihangara, nukuyitinyuka, nugushyira isoni imbere y'Imana. Ibi ni ibintu Imana itabasha kwihanganira. Abiziba amatwi ngo batumva amategeko y'Imana ndetse n'abiyobagiza bose, hakubona umugisha w'Imana bazasarura umuvumo. Birumvikana ko Imana itaja yitaho amasengesho yabo, ahubwo Imana ibatera umugongo. Twirinde rero ku gato no ku kanini, nk'uko Pawulo yatugiriye inama akatubwira ati, musoza agakiza kanyu mutinya muhinda umushitsi. Imana nkimara gukizwa, je yaranyibwiriye iti, ntuzigere umpangara, ndi Imana idahangarwa. Nuko rero Imana ni Imana idahangarwa, ni Imana ikwicubahiro, kandi nta kundi twayigaragariza icubahiro tuyifitiye atari kuyumvira. Twarero tuganira ku nzitizi ya 10 y'amasengesho, ariyo yiyi kutita ku mategeko y'Imana. Ubutaha tuzaganira ku nzitizi 3 zisigaye, arizo zizi: kutita ku bakene, kuva mu murimo w'Imana, no kudasengana umwete. Amen. Imana yekomeze umugisha kandi ikomeze kubagirana. Imbere yo kurangiza, reka mbagezeho ubutumwa Imana yampaye kubagezaho. Umutwe w'ubutumwa n'uyu: musenge kandi mugume mu ijambo ryanjye, isaha y'impanda irageze. Imana ituvugishije muri amagambo iti, ndi Imana ya Isaka na Aburahamu, sinigeze mpinduka kandi sinzigera mpinduka. Ubu butumwa bugenewe ubwoko bwanjye. Igihe cy'impanda kirageze. Ni igihe cyo kunshakana umwete. Ni igihe cyo kungira uwa mbere. Kuko umugabo cyangwa umugore, hamwe n'abana, imigambi hamwe n'inshuti mufite, sije wabibahaye. None ni gute biza imbere y'Imana yabiduhaye? Iki ni kibazo nibaza kandi nanjye ndiko ndababaza. Mwicishe bugufi muri byose, kandi ntimwibagirwe kwitegeko rya mbere ko ari ukunkunda n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose. Kandi kunkunda mukandutisha byose na bose bigaragazwa n'umwanya mumpa. Murashaka gutera imbere gute ata mwanya mumara imbere yanjye? Ni munsenge
mumpimbaze kandi mungarukire. Imitima yanyu iri kure, yatwawe n'ibibateye ubwoba, yatwawe n'irari ribabamo, yatwawe n'icubahiro canyu muri kwishakira. Bari hehe abiheba bakitanga? Mwibagirwe nzabibuka. Ntimukikunde mu ngamba mufata, mujye muhitamo ubushake bwanjye. Ni iki nakora kandi? Icyakora ibyo bisaba ko muba munzi kandi ndi mu ijambo ryanjye, kandi abazaguma mu ijambo ryanjye nzabana nabo. None se mwibaza ko mwatura mu ijambo ryanjye gute? Mukurisoma kandi mukaryibwira amanywa n'ijoro. Ijambo rizahoraho iteka ryose, kandi niryo ribamenyesha ubwiza bwanjye. Mu gusenga, mu kwiyiriza ubusa, mufate urugero kuri Mose, Daniyeli, Nehemiya ndetse n'umwami wanyu Yesu Kristo, mu gushyira mu bikorwa ibyo Bibiliya ibasaba gukora. Muzatura kandi mu ijambo ryanjye, mu kwiyiriza ubusa ndetse no mu gushyira mu ngiro ibyo Bibiliya ibategeka. Umwami wacu Yesu Kristo aduhamagariye gusoma ano magambo ari muri Bibiliya ngo tuyasome twitonze, kugira ngo dukomeze dusobanukirwe na buno butumwa. Musome Yohana igice 8 kuva ku murongo wa 30 kugeza ku wa 32. Musome Matayo igice cya 6, icya 7 n'icya 8. Musome ibaruwa rya mbere ryanditswe na Petero igice cyose cya 3. Mwongere musome muri Luka igice cya 22 kuva ku murongo wa 40 kugeza ku wa 46. Imana rero ikomeze ibamugisha kandi ikomeze ibagire neza kubwo gukomeza gutega amatwi buno butumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo. Telefone zanje ni 0788 517454, 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com, christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abifuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abifuza gushishikara nabo kuzitega amatwi, mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet, yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone, ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora ni Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le Salut c'est Jésus-Christ,
muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data ntazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo gukina birarangiye, mu gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo, kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari imirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze ntugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe Kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, Igifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Ushaka kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro, ngaho nagende abishakishe, gukora ibyiza udacogora. We nite ku maso y'abantu, kuko ubwabo niba mukunda, ahubwo yite ku izina mwita, kuko ndi Imana yamuremye. Ninde ushaka kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro, ngaho nagende abishakishe, gukora ibyiza udacogora. We nite ku maso y'abantu, kuko ubwabo niba mukunda, ahubwo yite ku izina mwita, kuko ndi Imana yamuremye. Sibyo nibwira kubagirira, si bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza ndabakunda. Ngaho mugende mubwira abababaye,
icyo nzavuga bimira amajwi yose ya satani uhore witoza gukiranuka genda usenge wongere usenge tandukanye gusenga kwawe kuko ariho nzagukiriza zatangira ingabo nyinshi zipfe ku bwawe sibyo nibwira sibyo bagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mare mu mutima w'ibizaza ndabakunda mubwira abababaye mubise abakomeretse mubabwire bose barebe dufite imana itagihinduka yadusanze twigaragura mwifata idukuramo iratweza iratubabarira ikiruta ibindi idusezeranya umugende mbwira abababaye mwihurize abakomeretse mubabwire bose barebe dufite imana itagihinduka yadusanze twigaragura mwifata idukuramo iratweza iratubabarira ikiruta ibindi idusezeranya ubugingo inshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumusuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera aravuga ngo nuko rero muntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe